Noneho atangiye gushakisha uburyo ajya gutera Nyagakecuru. Nyagakecuru bega inzage n'umugabo wese amukende. Burya ntabwo abantu bajya bamumenya kuko mu mateka ntavugwa, ariko umugabo we yitwaga Samukende. Kuki yateye Nyagakecuru ari umugore kandi ubu hakagombye guterwa umugabo? Ntabwo Nyagakecuru ari umugore, ariko utari umugore usanzwe, ari nk'umwami babitaga abahinza. Ni nk'uko ubu umugore wawe yaba minisitiri, ntabwo bakwitirira minisiteri. Ni ukuvuga n'abagore kera buriya babaye intwari. No mu mateka tuzabigeraho. Ubu hari nk'ibitero tuzi by'abagore byayobowe n'abagabekazi kandi bigatsinda. Bigatsinda, abagabekazi aribo.